Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na si. Turabasuhuje mwese abakurikiye ijambo ry'Imana mu rusengero, hanyuma n'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe imigisha. Amen. Turabakunda cyane kandi tujye gufatanya kugira ibihe byiza cyane uyu mwanya. Ijambo Imana yampaye ni ijambo tubona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice cya 13 duhereye ku murongo wa 22 kugeza hariya kuri 30. Ni amagambo atari menshi ariko afite inyigisho ikomeye cyane kuri wowe nanjye, ku muntu wese uzumvira ijambo ry'Imana, kuko ni ijambo umuntu ariteze amatwi yamuhesha agakiza k'Imana. Umutwe w'amagambo aravuga ngo babaza Yesu abazakizwa uko bazangana. Ajya mu mudugudu n'ibirorero yigisha ari mu nzira y'i Yerusalemu. Umuntu aramubaza ati, "Databuja, mbese abakizwa ni bake?" Nawe aramusubiza ati, "Mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe. Nyir'inzu namara guhaguruka agakinga urugi, namwe mugatangira kurukomangaho muhagaze hanze muvuga muti, mwami dukingurire, azabasubiza ati, simbazi, sinzi naho muturutse. Nibwo muzavuga muti, kandi twariraga imbere yawe, tukanywera imbere yawe, ndetse ukigishuriza mu nzira z'iwacu." Ariko azababwira ati, "Sinzi aho muturutse, nimwumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe." Aho niho bazarira bakahakenyera amenyo, mubonye Aburahamu na Isaka na Yakobo n'abahanuzi bose bibereye mu bwami bw'Imana, nange mukazaba mujugunywe hanze. Hazaza abava iburasirazuba n'iburengerazuba n'ikasikazi n'ikusi, bicare basangirire mu bwami bw'Imana. Kandi rero hariho ab'inyuma bamwe bazaba ab'imbere, n'ab'imbere bamwe bazaba ab'inyuma. Niryo jambo ry'Imana tugiye kuvugaho muri aka kanya. Ijambo Imana iduhaye mu by'ukuri abantu bakunda kuhusha se kunyura ku ruhande, ntibavuge icy'ingenzi cyangwa se ntibakore ibintu by'ingenzi, kandi biba bihari. Abangaba urumva umuntu we yibarizaga ibibazo, avuga ashaka kumenya, ashaka gusa kugira ngo amatsiko yashire, amenye abantu bazakizwa ari bangahe. Yesu rwose ukuntu yamushubije bitandukanye, hari n'ikibazo ntabwo yamushubije nk'uko umuntu yabishakaga. Kuko mu by'ukuri Yesu cyamuzanye mu isi yazanye no kugira ngo afashe abantu mu mitekerereze yabo bahinduke bakizwe. Ntabwo yaje mu isi kugira ngo agende amara amatsiko abantu bamwe na bamwe bafite amatsiko, kandi amatsiko atari na ngombwa cyane ku buzima bwabo no ku bugingo bwabo. Iyo urumva amatsiko siko kihutirwa kumenyana ni bangahe bazakizwa, ahubwo uyu muntu agomba kubaza ikibazo kitari iki ngiki. Kuko Yesu icyo yitayeho cyane ni ubugingo bw'umuntu kuruta kumenya ari bangahe bazakizwa. Ahubwo wakwibaza uti ese nanjye ahubwo ndi umwe muri abo ngabo bazakizwa? Ndumva ikibazo cyakwiye kuba ngo
ese nanjye naba ndi muri abo ngabo bazakizwa niko ikibazo kiza umuntu yabaza ahubwo aho kubaza umubare w'abazakizwa ahubwo kwitekereza wowe ukumva wifitiye impuhwe ukumva ahubwo ugize amatsiko yo kumenya wowe ubwawe niba wumva uri muri abo ngabo bakijijwe cyangwa bazakizwa kuko yese kimushimishije nuko wakizwa ntabwo kumenya umubare w'abazakizwa uko bangana Yesu rero yamubwiye ko ahubwo mu by'ukuri abazakizwa aho kumubwira umubare w'abazakizwa uko ungana ahubwo yamubwiye uko bigenda amubwira ko Yesu abwira uwo muntu ko abazakizwa ari abantu bemera guca mu irembo rifunganye irembo rifunganye kwinjira ahantu hafunganye kunyura ahantu hatoya bishoboka urumva bisaba kwigomwa byinshi yinjiza ahantu hafunganye niba bambaye n'amakostime cyangwa se n'imyenda iheze cyane ndibwira ko icyo gihe iyo ushaka guhita aho ngaho ntabwo biba bikiri ngombwa ko ureba ko umukunji uriho neza aho gukora ku buryo uca muri iryo rembo utitaye ko n'umwenda wawe wenda ushobora no kuhagirira ikibazo niba waje wawuteye cyane pasi iyo ugeze mu irembo rifunganye irembo rifunganye ntabwo ryitaye ku mukunji washyizemo irembo rifunganye ntabwo ryitaye ku bunini bwawe wowe ugomba kwiranja ugahita guhita aho hantu rero bisaba ikiguzi hari igihe uhita wumva biguhanda kuko yenda urahabyiga cyane ariko cyangwa ni ukuhita ubwami bw'Imana rero ni uguhatana ni ukushyiramo imbaraga ubwami bw'Imana kubwinjiramo ni ukwigomwa bimwe ubwami bw'Imana kubwinjiramo ni ukusa nk'uwibagiwe ndetse Pawulo yavuze ngo je traite durement mon corps mbese ngo mbabaza umubiri wanjye bishoboka cyane ndetse kugira ngo aronke agakiza kugira ngo mbese abashe kuba umuntu ukiranuka ukiranukira Imana guca mu irembo rifunganye rero bidusaba ikiguzi guca mu irembo rifunganye bisaba ko hari byinshi wigomwa hari byinshi wibuza hari byinshi guca mu irembo rifunganye no kwirengagiza ko hari abantu benda bakwanga ukatubiha agaciro ha ukabaha imbabazi guca mu irembo rifunganye ni ugusa nk'uwirengagije kandi ubona ko hari ibyo nyine wibujije kandi wagomba kubona guca mu irembo rifunganye ni ukutiyitaho cyane guca mu irembo rifunganye ni ukwemeruka ugasuzugurwa kandi yenda wari ufite icyubahiro guca mu irembo rifunganye ni ugukomeza ugakizwa kandi urwaye guca mu irembo rifunganye ni ugukora umurimo w'Imana utemerwa guca mu irembo rifunganye ni ukwemera gutakaza inyungu wagomba kubona hano mu isi guca mu irembo rifunganye bivuze byinshi bikora ku buzima bw'umuntu guca mu irembo rifunganye ku bashakanye ni ukwihanganirana mukabana kandi bikomeye guca mu irembo rifunganye ukiri ingaragu mukiri abaseribateri ni ugukomeza ugakizwa kandi bakubenga guca mu irembo rifunganye uri umukozi ni ugukora umurimo uri gukora nyine mu kazi kawe kandi yenda umukoresha watagukunda ugakomeza ugakizwa guca mu irembo rifunganye ni n'igihe bakwirukanye ku kazi ariko ugakomeza ugakizwa guca mu irembo rifunganye ni igihe uri kwibuka abona bigoye ariko ugomba gukomeza ukiga kandi ugakomeza ugakizwa guca mu irembo rifunganye ni igihe uri gucuruza ukabona uhomba kandi abandi bunguka kandi ugakomeza ugakizwa guca mu irembo rifunganye ni ugukomeza kuvugira Yesu kandi ubona bigoye ndetse ijambo ry'Imana rivuga ngo mukore umurimo w'Imana mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye ntabwo tuzakorera Imana ari uko ibintu bimeze neza gusa ntabwo tuzakorera Imana ari uko imibare igenda gusa ubuzima busaba guca mu irembo rifunganye kugira ngo tuzabashe kugira ngo ubwami bw'Imana guca mu irembo rifunganye rero kwawe simbizi ariko ni hahandi bikora ku buzima bwawe ukumva bikozeho rwose ukumva ko hari ukuntu mbese bikugoye gukizwa aho ugomba gukomeza ugakizwa hari umuntu wabajije umupasitori ngo ese ngo gukizwa ko nabigoye ubu nzakomeza nkizwe bimeze gutya koko umupasitori aramubwira ati wewe gukizwa ni uguhatiriza
guhatiriza ugakomeza ugaforusa ugakizwa ugakizwa ugomba gukizwa ku ngufu satani akakurwanya ugakomeza ugakizwa hakaboneka ibicantege byinshi ugakomeza ugakizwa abantu bakakurwanya ugakomeza ugakizwa mbese isigahaguruka ikakurwanya ugakomeza ugakizwa mbese ibintu byose bishobora kubangamira byose ugakomeza ugakizwa guca mwire mu rifunganye no kutita ko igirembo ari rifunganye nyine ukaricamo uko ringana koze uko ari byiga ugatambuka kuba wambaye neza ntibikubuze guca mwire mu rifunganye kuba uri munini camo rwose ubyigane uca mwire igirembo rifunganye utambuke kuko cy'ingenzi no kugera imbere wabanze gutambuka mwire mu rifunganye kuko kuba ubunye nyuma y'irembo rifunganye wambaye neza ntacyo bikumare ni uzarimbuka ubuye ihino y'irembo ugomba kwinjira mu irembo rifunganye ugatambuka kuko hirya niho heza birakubabaza guca muri iryo rembo hari byinshi hari ikiguzi bigusaba ariko bimaze kwinjira imbere usanga bahisemo neza bene data bamuce mu irembo rifunganye Yesu rero aho kugira ngo asubize umuntu ati abazajya mu ijuru na gutya abazakizwa nabangana numva nungana gutya Yesu ntabwo ibyo yitayeho ahubwo yamubwiye ati kujya mu bwami bw'Imana no kwinjira no guca mu irembo rifunganye ubwo rero umuntu aho kujya kwirirwa abaririza ngo abazakizwa ni bangahe mbese mubona ngo mwe mubona ngo muri uyu mujyi abakijwe ni bangahe wirirwa ubaza mbese muri itorero muri abantu bakijwe bangana gute kuba n'abantu benshi baguye ahubwo wowe uvuga uti ese ndi muri abo ngabo bakijijwe iki kibazo ukwiye kwibaza ikibazo kikureba mbere na mbere ukavuga uti ese ibyo byose ariko bakijijwe baba benshi baba bakijwe ntibikureba ariko ndi ndubwe muri abo ngabo nicyo niyo cy'ingenzi umuntu abakwiye kwibaza irembo rifunganye rero niryo Yesu yavuzeho cyane hano irembo rifunganye asaba ko umuntu mu by'ukuri asa nk'uhinduka nako si ugusa nk'uhinduka ahinduka iyo guhinduka rero biranavuna kuko hari ibyo uhinduka na yenda wabikundaga ugahinduka nyine guca mu irembo rifunganye ni ukwiyanga mbese ni ukuba umuntu usa nk'uwiyanze kugira ngo usingire ubwami bw'Imana ugomba rero gukora iforo kwiforosa ugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo ibintu bihinduke kugira ngo uhite muri iryo rembo ugere hirya aho ugomba kujya Yesu rero yaramubwiye ati yaravuze ahubwo ati mumenye ahubwo ko hari ab'inyuma bagiye kuba ab'imbere hanyuma hakaba n'ab'imbere bagiye kuba ab'inyuma urumva ko guca mu irembo rifunganye bisobanura ibintu ab'imbere bamwe ab'inyuma ahubwo wibwira ko ari ab'inyuma bashobora kwitambukira bakaricamo bagatambuka naho ahubwo bandibwira ko ari ab'imbere aho ugasanga baheze hino abo ab'imbere ho ugasanga babaye ab'inyuma niyo mpamvu tugera mu ijuru bamwe tuzumirwa hari abo tuzasangayo tutatekerezaga ko twabasangayo hari abo tuzabona nayo tuzabonera mu ijuru bidutangaze tubone bahageze ahubwo ikibabaje hari abo dutekereza ko bazaba bari mu ijuru ariko batazaba ariyo icyo gihe cyangwa se batazagerayo urumva ko ab'imbere cyangwa se ab'inyuma bashobora kuba ab'imbere bakaba ab'inyuma mu ijuru niho bizasobanuka kuko muri iyi si iryo rembo nyine tugomba kuryinjiramo utaryinjiramo ntazahita uzaryinjiramo azahita ubwo rero hari ab'inyuma bashobora guhita bakinjira ahubwo bibwira ko ari ab'imbere ukabona ahubwo baheze hino bo ntibinjiye ubwo rero tube maso irembo rifunganye niyo nzira ijya mu ijuru inzira ijya mu ijuru irafunganye hari umuntu umwe wavuze ngo inzira ijya mu ijuru ngo ica muri saro yawe cyangwa se inzira ijya mu ijuru nako yawe ni ica muri saro y'umwanzi wawe ni ukuvuga ngo umwanzi wawe uwo wita umwanzi inzira ikujyana mu ijuru ikunyuza aho ngaho uwo mwanzi wawe ugomba kumugira inshuti ugomba kumuha imbabazi kuko inzira ijya kujyana mu ijuru ni nk'inyuru ni ko umuntu umwe yasobanuye asobanura ko nyine kugira ngo ugere mu ijuru ugomba kugenda ariko ubona ugeze muri saro y'umuntu witaga umwanzi wawe kandi ntugomba kunyura ukomeza ujya mu ijuru
ubwo birasaba ko utanga imbabazi wowe wangaga ukamugira inshuti ahubwo ukamubabarira kuko inzira ijya mu ijuru nyine ica aho ngaho urumva ni inzira ifunganye ni inzira igoye niba umuba muntu uzi ko wanga kwa kundi ari uzasa nk'aho aguha uburenganzira kujya gutambuke urumva biragusaba kumubabarira no kumugira inshuti kuko Yesu yavuze ngo nimutabarira abantu namwe ntimuza babarirwa ugoro ugomba kuba ari umuntu uwo ari we wese wumva waguhemukiye kugira ngo nawe ubashe kubabarirwa ngo mubabarirane namwe muzababarirwa mukunda abanzi banyu aho abo mwita abanzi banyu basa nk'abafite urufunguzo rw'ijuru kuri mwebwe uwo wita umwanzi wawe asa nk'aho ari ufite urufunguzo gutambutsa ukajya mu ijuru ugoro ugomba kumubabarira kugira ngo afungure ngo ku ruhande rwanyu mubane n'abantu bose amahoro muha imbabazi natakubabariye ibyo ntakazi kewe ko wamubabariye kuko kumubabarira bigukingurira iryo rembo ugatambuka inzira ijya mu ijuru ngo ni uguca mu irembo rifunganye n'ibyo byose nyine ni ukwemera umwanzi wawe ukamuha imbabazi kugira ngo urugi rufunguke iryo rembo rifunguke uhitemo inzira ijya mu ijuru yawe ica muri salo y'umwanzi wawe ica mu nzu y'umwanzi wawe uro ugomba kugira ngo uhace ni uko imiryango ifunguka ni uko utanga imbabazi ni uko aba ari umuntu waguhemukiye kugira ngo iyo nzira iboneke witambuke wigire mu ijuru aho kugira ngo habe bariyeri ubwo rero irembo rifunganye ryawe sindizi ariko cya kintu wumva mbese ukumva uri guhata ukumva kikugoye ariko nta kundi byagiye ni ugomba kugikemura kugira ngo utambuke irembo rifunganye ryawe ni iryo ngiryo rwana nacyo uhite rwana n'iryo rembo uryinjiremo utambuke niba ari umwanzi umuntu ukwanga rwose uko ushoboye umuhe imbabazi kugira ngo witambukire muri iryo rembo utambuke ujye hirya ujye mu bwami bw'imana niba ari ibintu ugomba kwigomwa byigomwe uhite niba uri na munini iforuse uce muri iryo rembo uhitemo rwose niba unambaye neza amakositime ntuyiteho amakositime n'imyenda y'imishanana uhite muri iryo rembo utitaye ko imyenda yawe iza kugira ikibazo yenda ku mpande hakayihanda ariko uhite icya mbere n'ubugingo bwawe ugomba gukiza ubugingo bwawe kuruta imyenda ugomba gukiza ubugingo bwawe kuruta izindi nyungu zindi kuko ni wowe uhenze imana idufashe rero kugira ngo tubashe guca mu irembo rifunganye dutambuke kugira ngo tubone ubwami bw'imana bizatugora bizaturushya harimo imvune rwose harimo kwigomwa harimo kwibabaza harimo kwemera gusuzugurwa mbese harimo ibintu byose bishobora kuba byakubabaza ariko ntacyo bitwaye uronse ubwami bw'imana Yesu ati byakumarira iki wungutse ibintu byose byo mu isi ariko ukakwa ukabura ubugingo byakumarira iki gutunga iby'isi byose ariko ntubona ubugingo ntacyo byaba bimaze ubwo ni icya mbere ni ubugingo icya mbere ni agakiza mureke duce mu irembo rifunganye dutambuke tujye mu bwami bw'imana mwami Yesu turagushimye ku bw'ijambo ryawe biragoye koko guca mu irembo rifunganye bidusaba ikiguzi bidusaba kwigomwa bidusaba ibikomeye ariko mwami Yesu turagufite uzadufasha iyo duca muri iryo rembo rifunganye uba uri hafi yacu kugira ngo udufashe duhite ubunini bwacu ukabugira tugatambuka nubwo turiba ni tugacamo n'ibyubahiro byacu tugacamo n'abatatwemera tugacamo n'abaturwanya tugacamo mu bikomeye ariko mwami udushoboze duce mu irembo rifunganye kugira ngo tugire wowe mu ijuru mu izina rya Yesu n'ubyambaje amen Yesu niwe shuti yacu